umusazi arahagarara ndeba aranitegereza nanjye ndamureba. Ikintu nabonye gusa nabonye aterura akaguru akantera hano mu gatuza, akubita umugeri numva mvuyemo. Imana integeka gukora amasengesho y'ibyumweru 3. Urangije amasengesho y'umwaka? Y'ibyumweru 3 nono ntarya ntanywa. Reka twongere tubahe ikaze bakurikira ibiganiro byacu bari mu Rwanda, dukurikira bari hanze igihugu mu bihugu bitandukanye, mu migabane itandukanye. Mwese tubahaye ikaze tubashimira gukurikira ibiganiro byacu. Ngewe Ndiriberwa Fred, turi kumwe n'umutumirwa turi hano uyu munsi, umukozi w'Imana. Ndagira ngo tumwakire atwibwira hanyuma dukomeze ikiganiro. Murakoze. Nitwa Habimana Loise, ndi umushumba w'itorero rya Foursquare Kabuga. Aho niyo nkorera umurimo w'Imana. Ndubatse, mfite abana 7, abahungu 6 n'umukobwa umwe. Imana yangiriye neza, ubu nungutse n'umukazana. Okay. Ni byiza cyane. Pasi tuguha ikaze kuri televiziyo Intera TV. Nkuko nari mbivuze rero, uyu ni umutumirwa tugiye kubana na tugiye kugirana ikiganiro. Hari byinshi twagambiriye kubaza abakozi b'Imana batandukanye, bitewe n'uko turi mu gihe cy'iterambere. Hari ibibazo abantu bagenda bibaza ariko badafite ibisubizo, biba ngombwa ko tugira kuri ba nyir'ubwite, cyane cyane ababibamo babituyemo, abanyamasengesho, abashumba. Mbere yuko tuza kwinjira muri ibyo bibazo neza, ndagira ngo pastor ducishe mu rugendo rwiwe rwo gukorera Imana. Watangiye gukorera Imana gute? Se ni ibintu wavukiyemo cyangwa ukuntu byagiye bigenda? Dusangiza urwo rugendo rwo gukorera Imana byatangiye gute? Urakoze. Urugendo rwo gukorera Imana ni rurerure. Ubusanzwe ngewe navutse ndi mu muryango w'Abakatolike. Nyuma nza guhindukira gato, za mu muryango wa Pentecote cyangwa se undi muryango w'itorero barokore uko babyita. Ndaza ngeze mu Rwanda, ntageze 1999. Nakoreye umurimo w'Imana mu itorero rya Glory Church ya Kacyiru, ndi umuvugabutumwa. Nyuma tuza gutangira umurimo w'Imana w'itorero rya Foursquare aho bita Igacuriro. Uwo murimo w'Imana twawutangiye mu 2002, ndabyibuka. Twawutangiye turi abantu bake cyane. Nyuma tuza gukomeza amasengesho n'ubuvugabutumwa, niyo mirimo yanjye nakoraga cyane. Muri iyo mirimo niho Imana twaje guhura nayo, igenda ikora imirimo itangaje. Ubu yatangiye urugendo kugeza uyu munsi ndimwo mba umushumba. Okay. Umushumba uyu munsi nibyo koko turabizi, ufite itorero uyoboye Foursquare Kabuga, itorero rimaze kuba rinini, rimaze kwaguka. Ndagira ngo uyu munsi tuze kwibanda, ikiganiro cyacu kize kwibanda cyane ku bijyanye n'impano uzwiho cyane yo gusengera abarwayi n'ibindi bitandukanye. Abantu benshi bagenda bibaza kuri iyo mpano, bamwe bakavuga ati ntibemera iby'Imana ikora, hari abatabyemera. Abandi bakavuga ati si ibyo bintu biba gute, bigenda gute, usanga amatsiko ari menshi. So kugira ngo rero dukomeze duhamirize imbaraga z'Imana, abatabizi babimenye, ndagira ngo twinjire muri urwo rugendo cyangwa se uwo murimo w'umunyamasengesho, impano yo gusengera abarwayi. Mwabitangiye ryari? Mwabitangiye gute? Noneho tuze kwinjiramo noneho nyirizina neza. Urakoze. Turi muri iryo torero rya Gacuriro muri Foursquare. Natangiye natamo nk'umuyobozi uyobora departement y'amasengesho muri iryo torero. Ndayobora maze kumva koko ari umurimo bampamagariye, numva ko ari uburenganzira bwanjye, kandi numva ko ari umurimo ngomba gukora cyane, kandi numva ko ngomba kuwushoramo imbaraga mu buryo budasanzwe. Kubera ko kugira ngo umuntu akorere umurimo w'Imana no kubanza gukunda umurimo baguhaye, cyangwa se kugira ngo utunganye umurimo w'Imana no kubanza gukora umurimo baguhaye ukawutunganya neza, ari nkaho ufite inshingano zawo no kugira ngo ukore neza. Muri icyo gihe rero twakoze icyumba cy'amasengesho. Ubundi ntabwo
mu by'ukuri nari nzi neza ko impano yanjye ari iyo gusengera abarwayi nk'uko babivuga. Nyuma kubera umurimo ukomeye cyane naje kwinjiramo turasenga biza binibutsa umunsi umwe aho naje kumenya ko wenda bishoboka ko ari impano yo gusengera abarwayi. Nuko umunsi umwe ndi mu masengesho, nari maze iminsi 7 ndi mu masengesho aho ngaho njyenyine mu cyumba cy'amasengesho. Umuntu umwe arampamagara arambaza aho ndi, namubwira ko ndi mu cyumba cy'amasengesho. Ngiye kubona mbona bazanye barabahungu basore 4, mbona bazanye umusazi. Umusazi baramwijana mu cyumba cy'amasengesho hari saa 3 z'ijoro. Nta makuru nari nzi kandi nanjye nta wundi muntu narasengeye. Bwari bwo bwa mbere ariko nta nubwo banambwiye ko bamuzanye. Barampamagaye gusa barambaza ndiye, ndavuga ndi mu cyumba cy'amasengesho. Aho twari turi hari itaje gatoya, amazu y'abandi bantu twari twegeranye. Hanyuma abana twari kumwe bari bagiye gushaka ibiryo. Bamuzanye bamugeza iruhande, bahita bamurekura imbere yanjye. Nyobora ikindi kiri gukorwa. Baritaza uwo musazi arahagarara ndeba aranitegereza nanjye ndamureba. Ikintu nabonye gusa, nabonye aterura akaguru akantera hano mu gatuza, akubita umugeri. Numva umutima wanjye kandi nari maze iminsi 7 ntaryo, nari naniwe cyane. Ampuza n'igikuta, ambuje n'igikuta, numva ndababaye cyane. Ntangira gusenga uko, numva ko imbaraga ziza z'umwuka ariko iz'umubiri zari namufata akananira. Ariko bagenzi banjye barafasha, abo bana twari kumwe, abo bari bamuzanye, tamusengera. Bigeze saa 6 z'ijoro, twarwanye umwanya munini. Ikintu naje kubona ko ari umuhamagaro cyangwa se ari imbaraga z'Imana. Maze kunanirwa ndamubwira ngo mu izina rya Yesu ufatwe n'amashanyarazi yo mu mwuka. Ahita ahagarara ati bura amaboko, areba igikuta gusa, ntiyareba hirya, ntiyareba hino, ntiyareba hasi, ntiyareba inyuma. Nari naniwe cyane. Bagiye kuzana ibiryo, ndicara hasi ndafungura ndarya, ahagaze harya atishaganya n'ababana twari kumwe. Mu mwanya muto ndahaguruka rero ngo mvuge mu izina rya Yesu. Ndangije gufungura nyuma y'amasaha 2 aratangira kandi turarwana. No kuvuga ngo waramubwiye ngo amashanyarazi agufata, arahagarara, ahita ahagarara amasaha 2 ahagaze harya. Ubwo nawe ujya muri pause, uraruhuka, uroga, urafungura, urongera ugakusanga kimeze kwa kundi, usanga ahagaze kwa kundi. Ndahaguruka kandi ntangiye kumusengera, arongera kandi atangira kurwana. Turarwana kugeza byageje saa 10, saa 9 n'igice. Saa 9 n'igice turasenga, atangira kugira ubwoba yika hasi. Mu kanya gato aratubwira ngo arakize, arataha. Noneho bwacyaga ari ku cyumweru, mpita mbabwira ngo muva, ntiyagire n'undi muntu ubimenya ko twagusengera urakira. Muva. Impamvu yatumye umubwira gutyo yari njye ntabwo nashakaga ko abantu bavuga ko nasengeye umuntu ngo akire, kuko sinabishakaga. Numvaga ari ibintu biteye ubwoba. Numvaga abantu bazajya bazana abandi, numvaga bagiye kuninjiza mu kazi katarakanjye. Kandi uwa mbere yanangoye, nabonye harimo akazi kenshi. Ubundi ngewe icyo nasengeragaho, nabaga mu nzu y'Imana nsengera umurimo w'Imana ubwawo. Ariko ntabwo nari nzi ko icyo kibazo zaza n'ikisi kibazo, ntabwo nari nzi ko nza guhura nacyo. Nta nubwo nashakaga ko babimenya. Ubwo rero nibwo nabwiye ntimuvaho hatagira undi muntu ubimenya. Kuko bari bambwiye ngo nindekeye ku cyumweru basenge hanyuma bashima Imana. Nimugende rwose ntihagire undi muntu ubimenya. Byabaye mu gitondo saa 11 babyuka bagenda, nta n'undi muntu wabimenye. Ariko icyaje kuntangaza nuko nyuma yabwo abantu bagiye babimenya, bagenda baza. Ariko ubwo bwose nubwo bimeze ko njye nta nubwo nakamenye ko ari impano yanjye. Noneho tushaka ngo noneho tugere ku gihe wamaze gutahura, uravuga ati noneho ibi bintu n'ibyanjye, n'iby'Imana yampamagariye, ni umuhamagaro wanjye, ni umurimo wanjye. Kuko icyo gihe abantu barifuza kukimenya, kuko uyu munsi wenda bimaze kumenyekana, abantu benshi barakugana, abantu benshi baraguhamagara kandi usengera abantu benshi. Turagira ngo noneho tumenye igihe nawe wumvishije ukavuga ati bya bintu kuko Imana yari impamagariye, ukumva urabikunze, ubigiyemo neza. Ndibuka mu mwaka wa 2007 nagiye mu masengesho. Imana yantegetse gukora amasengesho umwaka wose.
niyiriza. Fata buri wa kane kugera ku cyumweru nkiyiriza, nkava mu rugo mu mugoroba wo ku wa kane kajya ku rusengero, simfungure kugeza ku cyumweru nimugoroba. Mu gitondo nimugoroba? Mu gitondo nimugoroba. Nanywaga ikirahuri cy'amazi mu gitondo, ikindi nkakinywa nimugoroba, umwaka wose. Umwaka wose muri 2007. Icyo gihe maze kurangiza amasengesho umwaka wose, ndabyibuka rwose, nta kintu naryaga, buri ndagerageza, Imana iramfasha rwose, icyo gihe kirakunda. Nyuma yabwo mvuyemo, Imana integeka gukora amasengesho y'ibyumweru 3. Urangije amasengesho y'umwaka? Y'ibyumweru 3 noneho ntarya ntanywa kandi ndi ahantu hamwe. Noneho yo funu abwo nyuza mujye mu rubugira gute? Hashize icyumweru kimwe ndagenda njya mu masengesho. Ndabyibuka hari umuntu nasabye icyumba cy'amasengesho, ndagenda njya gusengera iwiwe, ngira ibyumweru 3. Icyo cyumweru nafataga ikirahure kimwe mu gitondo cy'amazi, ikindi saa sita, ikindi nimugoroba, ngira iminsi 18 ntarya ntanywa amazi. Icyo gihe Imana nibwo yambwiye icyo ngiye gukora. Nicyo gihe Imana yambwiye imirimo igiye kumva. Icyo gihe nicyo gihe Imana yambwiye ko impaye urusengero ngiye kuzamushumba. Icyo gihe nicyo gihe Imana yambwiye ko nzajya nsengera abarwayi. Icyo gihe nicyo gihe Imana yambwiye ko aho ndi ku rusengero, aho nari ndi Gacuriro, ko ngiye kuhava, kazajya gutangira urusengero ahandi. Muri uwo mwaka niwo cyo gihe Imana yambwiye kuri yose, ngize ibyo muri 3, yambwira ngo genda rero wiguhere umunsi wa none ngwaye uyu murimo. Ni byiza cyane. Abadukurikire murabyumva, ni ibintu bitangaje, ariko ni imbaraga z'Imana. Niba nawe utabyizera, niba nawe utazi ko imbaraga z'Imana zikora, nawe utangira bimenye ko imbaraga z'Imana zikora, kandi Imana igenda yishurira umuntu umunsi ku munsi. Turakomeje rero, uje gutangira umurimo w'Imana, none urasobanukiwe ko ufite umuhamagaro cyangwa se ufite wahawe impano yo gusengera abarwayi. Birumvikana kubyinjiramo, wari wamaze kubyinjiramo n'ubundi imbere, ariko noneho turagira ngo utubwire bimwe mu bitangaza cyangwa se imirimo y'Imana wabonye n'amaso yawe, haba abantu mwasengeye, haba ibindi bitangaza by'Imana wabonye, kugira ngo abadukurikiye bamenye koko imbaraga z'Imana zikikora. Urakoze cyane. Mu by'ukuri nubwo Imana yambwiye gutyo, njyewe ku giti cyanjye ntabwo nabyemeraga. Nakomezaga kubwira Imana ko uwo murimo ukomeye ntawemera, cyangwa se undemere ndashobora kuwukora. Ngakomeza kwinginga Imana ngo nimvane kuri uwo murimo, nkomeze nkora amasengesho nk'uko bisanzwe. Icyaje kunemeza ko ari umuhamagaro wanjye, nuko nakomezaga kubona abantu banzanira abarwayi kandi igihe ntabyemera. Ndibuka abantu twari turi mu itorero rya Foursquare i Gacuriro, twageze igihe tugira imatora 8, abarwayi bakaziryama hari abantu 8. Kubera kuba benshi bagasimburana, bakamara iminsi 3 bakagenda abandi bakagaruka. Ndibuka ko ikintu cyaje kunemeza cyambereye umutwaro ukomeye, kandi nabonye Imana ikora igitangaza. Haje umwana wari urwaye, umwana w'umusore, bari bavukana ari 2, barabaroga. Bamaze kubaroga, umwe arapfa, usigaye baramuzana, umwe bamujyanye kwa muganga arapfa, undi bamujyanye nawe baravuga ati yarozwe ku wa mbere, none ntacyo tumumarira, ubwo naramutekereze nyine nawe n'ugupfa. Baramuzana, uwo mwana bamugejeje ku rusengero twari turi, yahageze amaboko yumye n'amaguru yumye. Yari umuhungu w'umusore rwose, kandi abyibuka icyo gihe yarimo ashaka gukora ikizamini cy'umwaka wa 6, yari ategereje gukora. Icyo gihe tujya mu masengesho, hari abandi bana twafashanyaga iyo mirimo y'Imana, n'ubu baracyariho, n'ubu barasenga Imana. Turasenga tugira amezi 2 tubana mu cyumba dusenga, baramuzanye ni nk'uko yaba mu rugo, nta kundi byari kugenda. Ariko Imana itubwira ko uwo mwana azakira, tukamusengera, twaruha, tugataha, twongera tugaruka, dutsimburana. Ariko umunsi umwe abantu bose baragenda, nza gusigarana n'undi muntu umwe mu cyumba cy'amasengesho.
habaye saa yine mbwira mugenzi wanjye twaduhagaranye ndavuga ni rero ibintu byose biri aha byamaze kumva amasengesho kandi dufite kwizera tugiye gutegeka niko ijambo ry'Imana rivuga biravuga ngo tuzategeka ubwo rero tuzategeka dushobore kuba satani yaraturushije imbaraga kubera ko tamenye kwizera ndamubwira ngo tugiye kubwira Imana ikora igitangaza yararyamye umwana yari yarumye rwose amaguru yarikunje amaboko yarikunje ndamubwira ngo tugiye gutegeka supaneti itwikiriye umwana supaneti yarajyanye muri supaneti ku gitanda urumva kuko hari igitanda hanyuma hari matora hanyuma twari twamutwikiriye supaneti kubera impamvu z'umubu hari n'imatora ndamubwira ngo tugiye kubwira iyi supaneti ibe umuriro utwike abadayimoni bari muri uyu mwana we muzima tugiye kubwira n'iyi matora ibe umuriro nayiryamaho imwotse hanyuma uwo mwana agororoka abe muzima mugenzi wanjye arangataye noneho urumva ko twananiwe cyane aho bigeze ntabwo biba bijobotse ndabwira rero nimvuje ko rw'Imana imbwira hari sayi mbwira supaneti ndabwira supaneti tumaranye igihe nawe hano iyi minsi yose tumaze igihe dusenga hano rero uri igikoresho kandi ugira amatwi ujya wumva uhinduke ube nk'umuriro utwike abadayimoni bari muri uyu mwana kugira ngo imitsi yiwe n'amagufwa byongere bisubirane bigororoke abe muzima mbwira ni matora ndagutegetse nawe ngo wowe waryamyeho ube umuriro uzamuke nk'umuriro utwike uyu mwana amagufwa yiwe abe mazima icyo gihe tukivuga ayo magambo tubona umwana atangiye kuvuza induru ngo arahiye twumva amagufwa kuko yari kuje cyane twumva amagufwa atangiye konyagurika twumva imitsi itangiye kugororoka twumva ingingo ziwe zose zitangiye kugororoka agororotse rero ndamana bati umuriro nuze gutwike mbwira wa supaneti n'umuriro n'ugutwike noneho avuye ku matora nanjye ngafata nkongera agasunika ubwo amusubire kuri matora asubire kuri zambara yasubire kuri matora akayivaho kuko yamwosaga nkongera agasunika mbwira wa musore ntimwafashe turamuterura tumusubijeho aragororoka rwose n'amaboko n'amaguru aragororoka muzima umwana arahaguruka aricara aba muzima dutangira kumwisha kugenda gusa hari ikintu kimwe numvise abantu badasobanukiwe hari gusenga ukagira n'ubwenge tumaze gusenga ntabwo yashotse ahaguruka ngo agende ariko kubera iminsi yari amaze yicaye arwaye mpita mbwira papa we ndamubwira rero uyu mwana mujyane kwa muganga bagiye kumukorera kine bamugorore bamubwire muzima toya atamasengesho ati tumusengere ahazahaguruke ndabwo ntoya ahabisigaye kubera impamvu z'ubuzima n'ukuntu yari ameze bagende bamuha imiti abaganga bamufashe umuntu arakira ubu nyine nawe arahari n'umugabo yarashatse ubu ngubu arubatse arahari ni muzima yavuga ubutumwa n'ubarageza akagera iwacu agasubirayo ni umuhamya arabifite ibyo bintu mbibonye nibwo natangiye kuvuga ngo uyu murimo niwe Imana yampamagariye ubundi nyuma yabwo gato icyo gihe tugifite ayo masengesho twari tunaniwe cyane urumva ko twari tunaniwe cyane baza kuzana undi mudamu wari urwaye yari yararwaye abadayimoni atabasha kuvuga barajyanye kwa muganga byarananiranye tugezeho dushaka kumva ko bitashoboka kubera ko twari tunaniwe ariko turavuga ngo kubera ko bamuzanye turabasaba ngo nibamurekere aho ngaho tugeze mu ijoro abantu bose bamaze kugenda mbwira abasenda ndabwira ngo turananiwe rero hasigaye tugiye gutegeka uyu murwayi abadayimoni bamuvemo ariko uburyo tubikora turamuryamisha kuri izi matora tumaze igihe turyamaho zirimo umuriro w'imbaraga z'Imana azakira uwo munsi turamuryamisha hashize iminsi 6 twarabyukaga saa 11 tugasenga gahoro tugasoma ijambo ry'Imana ku manywa tukaganira amagambo y'Imana n'ibyo gusa iwe nta bwenge twahoraga tumugaburira yari umuntu wari ufite yari yabyaye abana 6 twaramugaburiraga cyaje kuntangaza umunsi umwe saa 11 arabyuka aravuga ngo unagize ngo muzananirwa mutahe ngo none ngo reka byuke ntigendere ngo turagiye ntawo musengeye twaraho gusa turyamye twarananiwe cyane rwose ariko twarabyukaga tugasoma ijambo ry'Imana tukaganira tugasenga tukavuga amagambo make hanyuma tukongera twaruhuka ariko tukumuryamisha kuri za matora turize turavuga ngo izi matora harimo imbaraga z'Imana
kuko tumaze iminsi dusengera hano hantu hari ubwiza bw'Imana tunaziryamaho tumuryamisha kuri za matora wenyine ngo narinzi ngo muzarambirwa mugende ngo none ngo reka twigendere tumuvemo arahaguruka wa muzima ubu ni umubyeyi. Rero ndashaka kubabwira ko imbaraga twahawe hari agaciro twahawe k'imbaraga z'Imana ariko abantu bananiwe kuzimenya ko tuzifite. Kandi hari amagambo abiri asa nezeza cyane Yesu yavuze. Hariho rekomandasiyo y'uburyo Yesu yatanze. Yaravuze ngo ngiye mu ijuru ndagiye mbahaye ububasha muzakiza indwara mu izina ryanjye muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Ni ukuvuga ngo ayo magambo ntabwo Yesu azongera kugaruka ngo yaduhereze, nituyizera niko bimeze. Ibyo yarabidusigiye. Hari ibintu bibiri njyavuga Yesu yadusigiye atazongera kugaruka kutubwira cyangwa se yasize atanze nk'itegeko. Ifunguro ryera Yesu yaravuze ngo ibi bintu muzajya muhora mubikora mukora mu nyibuke, kandi utabikora ntazabona ubwami bw'Imana, ntazabona ubugingo. Iyo gusengera abarwayi Yesu yaravuze ngo mbahaye ubutware n'ubushobozi bwo gukiza abarwayi, ndabubasigiye, ndabubemereye, icyo cyo ndakibasigiye. Bibiri navuga ndetse ngo ahubwo ngo tuzakora imirimo iruta iyo yakoze. Iryo jambo iyo ndigezeho, iyo turimo dusengera umurwayi, njyewe nizerera muri aya magambo, navuga ko iri jambo twarisigiwe na Yesu. Ni ukuvuga ngo papa tuzi twizera amagambo yaduhaye turayizera. Umurage uha abana bawe iteka ryose, iyo ubwiye abana bawe ko baraze ikintu runaka baravuga ngo papa yaratubwiye. Nimba twizera ko Yesu Kristo ari papa cyangwa se ari we tugenderaho, twizera amagambo ayo niyo dukoreraho, tutarinze gutekereza cyane gusa birakorwa bite, biranyura he, birakoreshwa mu zihe mbaraga. Ndatekereza ko mu kintu kijyanye no cyane no gusengera abarwayi no gukora ubwo buryo. Rero iyo kenshi bavuze ngo dusengera abarwayi, njyewe ntabwo ntangazwa nuko umurwayi yakize. Oya, ntabwo ntangazwa nuko umurwayi yakize, kuko ni devoir, ni uburenganzira bwacu. Aho iyo adakize ndibaza niko utadakize kandi twarahabwa ubushobozi. Ariko numva abantu umuntu yakize, abantu bavugije induru umuntu yakize, igitangaza kiraba. None se nimba twizera ayo magambo kuki dutangara? Ahubwo tugomba kubikora cyane kuko ni ibyacu, turabyemerewe. Urakoze cyane Pastor. Birumvikana wakwibaza ko ibi bintu koko bidashoboka cyangwa se ibi bintu bitabaho. Mwabyumvishe ni ibintu bishoboka, kandi nawe udukurikiye ushobora kuba ufite igitangaza nawe wabonye cy'Imana, ujye muri comment nawe twandikira igitangaza wabonye kugira ngo dukomeze duhamirize imbaraga z'Imana. Okay, turakomeje. Ndagira ngo noneho nkubaze ibijyanye n'impano yo gusengera abantu. Uvuye mu gusengera abantu mu byumba, Imana ikuye kuzaba pasiteri, bigeze n'igihe ubaye pasiteri. Ndagira ngo nkubaze guhuza ibyo bintu byombi, gusengera abarwayi n'umurimo wo gushumba. Kuko hari aho watubwiye ko mwigeze gusengera umuntu yarozwe, kandi yarozwe n'abakozi ba Satani, abapagani cyangwa se abarozi, tuvuze mu izina ryabyo. Kandi hari abarozi baba mu itorero kandi hakabamo n'abashumba. Uri umushumba mu bakristo bawe ufitemo abarozi, kandi ufite impano yo gusengera abarwayi no guhangana n'imyuka y'abadayimoni. Ibyo bintu nka pasiteri urundi ruhande nanone nk'umunyamasengesho wa impano yo gusengera abantu bihuza uti? Urakoze cyane. Ubundi inshingano z'umushumba yakagombye kumenya ko nizo nazo ari zimwe mu nshingano ze. Kuko nimba gusengera umurwayi ashobora kuza mu rusengero, ahubwo wowe umushumba niwe wakagombye kumusengera. Ahubwo nyine byabaye byiza nuko iyo mpano wayihabwa, hanyuma umuntu yaza kugana, ntiwibaze ngo ese biragenda bite. Ndavuga ngo amagambo abiri. Muri ayo magambo mbajije, ndashaka kubwira ko ubundi ndashaka kuvuga n'ubwo buryo uwo muntu arorwa, uko abantu babyita mu rusengero, uko cyangwa se babyitwara mu rusengero. Buriya njyewe ndanibaza cyane uko ngiye mbitekereza. Abasambanyi, abarozi, abantu bose bakora ibintu byangwa n'Uwiteka, nibo bakagombye kuza mu rusengero. Njyewe niyo myumvire yanjye.
kubera ko irusengero ngewe ko numva imyumvire yanjye ntabwo turujyamo kubera abakirisitu. Urusengero n'urw'abapagani bagomba kuzamo kugira ngo bakizwe. Bibiri ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimara guhabwa umwuka wera muzagenda ku isi, muzasohoka, muzajya kubwira abantu ubutumwa bwiza. Ni ukuvuga ngo wakagombye kubona umupagani, umurozi ahari ukamuzana uticara hariya wumva ijambo ry'Imana, ariko umurozi si uwo gutabwa hanze. Jewe niyo myumvire yanjye nuko kwiyegerezwa, kuko niba twemera n'imbaraga za Satani zimubase, ni kimwe n'umusambanyi, ni kimwe n'ufata ibiyobyabwenge, ni kimwe n'umuntu Satani yaramuyobeje. Ni ukuvuga ngo umupagani, uwo tuvuga umupagani ni umuntu utizera imbaraga z'Imana, ni umutizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we. Umurozi yabaswe n'imbaraga za Satani. Kabeshwe n'ubwo bavuga ngo ari mu nzu y'Imana. Kuba mu nzu y'Imana no kuba umukristo ni ibintu bibiri bitandukanye. Uwakijijwe ntazaroga, uwakijijwe ntazaroga kuroga, kandi aramutse aroze Satani yamutwara. Donc nawe yabaye umupagani, yacitswe, yanyazwe. Naho abantu benshi bagera bakibaza ngo none umuntu n'umukristo, we ahamya ko ari umukristo, ariko akarenga agakora n'ibyo byaha akaroga, kandi yemera ko ari umukristo. Ijambo ry'Imana ararizi, wenda aranaribwiriza, ari mu bantu bavuga ubutumwa, ari mu bantu batanga icyacumi, ari mu bantu bazi amategeko y'Imana, ariko akarenga agakora ibyo bibi. Mwaka yavuga ati abikora bishaka, bikora bizi. Uwo muvuga wiki muzukuri nongere nguhe urugero. Nubwo ntabizi wenda abasirikare, umusirikare akora igisirikare agahabwa discipline ya gisirikare, kagira imyitozo ya gisirikare, kamubwira ko imbunde ariyo kurinda abaturage, kamubwira ko imbunde yicana. Ariko ntibizagutangaze umusirikare bamufashe ko ariwe wa mbere bakamuhana ko yaciye inyuma y'amategeko, yarashe umuturage, yakoze amakosa nk'ayo, yakoze ibintu bidasanzwe bya gisirikare kandi yarabitojwe, kandi abantu bamwita umusirikare. Bivuga ko umukristo ni urugamba. Satani aba ashaka kugukura muri wa murimo winjiyemo wa gikristo, ashaka kujyana iwe. Niyo mpamvu turi mu isi turarwana n'izo ntambara. Satani aba ashaka kongera kugusubiza iwayo mu bikorwa byayo. Uwo muntu rero yaba nuko batabyemera ngo umurozi atubwira ati mumbabarire ubu ngubu aho bigeze nimutanyitaho ubu ngubu uko ndaroga. Uwo yabara umukristo. Uwo rero twamufata yavuga ati pastor, kubera ko batubwira ibindi ibibazo byose. Uwasambanye araza akatubwira nasambanye mumbabarire rwose naguye mu cyaha, naguye mu cyaha, Satani yanoheje, naguye mu mutego. Ariko birashoboka ko nsi cyane kugira ngo ubone umuntu akubwira ngo naguye mu mutego naroze. Ibyo bisobanuye ko yawuguyemo, ahubwo yawinjiyemo kubushaka. Bivuga ko yakagombye kuba abivuga ati mumfashe ahantu ngeze ndagucitse ndagiye, nijiye mu gikorwa Satani yanshoyemo cy'uburozi. Hanyuma uwo muntu nakagombye kumufata, kamwiyegereza, kamwigisha ijambo ry'Imana, nkongera kandi nicyo bita umwungeri. Umwungeri ntabwo ati nta mahanze, uko imeze kose, yaba ari ikimuga, yaba ipfuye, ariko urayizana ukayishyira mu zindi kugira ngo icyara hasugumamo. Ariko ikibazo nuko umurozi bamuha akato, bakamuta hanze, bakamubwira ngo genda, kandi yari mu rusengero, bakatikana ko yaroze ari sohoka. Hanyuma nibaroga bose. Ikindi kandi bari abantu tujya kuzana hanze kugira ngo binjire, birashoboka ko ibyo bikorwa babirimo. Iyi mpamvu tubazana kugira ngo baze bakizwe bamenye Kristo. Icyo ni kimwe mu rugendo rumwe. Ikindi gira kabiri n'ubuse twaganiriyeho, iyo mpano yo gusengera abarwayi ni umurimo wo mu nzu y'Imana, ni umurimo w'impano Imana aho iha umuntu, ukawukora uzi ko urimo ukora kimwe mu mirimo ugomba gukora y'Imana, n'uwo murimo urimo. Vuba aha ndibaza wenda ko muri uyu mwaka wa 2019 harimo mu kwezi kwa gatatu, harababizi turi handi Kabuga narimutse, irashobora ko batababizi, navuye muri naje nyuma muri 2018 naje ku Gacuriro mu itorero rya Foursquare,
nza Imana y'amasezerano yambwiye nza kuza ikabuga kuza gutangira umurimo w'Imana. Ndibuka muri uwo murimo w'Imana hakomeje kuza abandi barwayi benshi. Ndabyibuka ko bigeze kuzana undi mudamu nawe muri 2019 kwezi kwa gatatu yararwaye nawe indwara isa n'iy'abadayimoni, rwose asa n'usazeho, ariko twaramusengeye ubu narabyaye ameze neza, yakoze ubukwe ameze neza mu by'ukuri. Ndashaka kubabwira ngo impano y'Imana nimba Yesu Kristo, ngewe icyo nshaka gusobanurira, ndashaka kubwira ngo ikintu cyose uzabona muri Bibiliya kirimo cyanditswe, ari kirimo cyanditswe, icyo kintu turagihabwa, tugomba guhabwa agaciro. Nimba Yesu Kristo yatwemereye ko gusengera abarwayi ari impano iva ku Mana kandi bidusigiye, icyo gikorwa turagikora. Gusa hari biratandukanye. Hari igihe wakwibesha ko ibintu byose ari gusengera abarwayi, kuvuga ngo umuntu yarwaye ukamufata ukamuzana, umuntu yarwaye malaria yarasubijwe, malaria yarasubijwe rwose, imiti irahari, nta mpamvu yo kwisengera. Ubundi kandi hari ikindi kintu nshaka gusobanurira abantu benshi. Ngewe ntabwo na rimwe njya nsengera umurwayi ntabaza kumaza ko yagiye kwa muganga. Indwara ye yose iyo bazanye umuntu nabaza ko wagiye kwa muganga, barakuvuye byarananiranye. Ngewe ndizera ko indwara isanzwe Imana irayikiza, indwara idasanzwe y'abadayimoni Imana irayikiza, indwara isanzwe muganga arayikiza kandi Imana nimwe yanyuze. Hari n'abandi dusengera bikaba ngombwa ko tubabwira ngo muje kwa muganga, tukabura jya kwa muganga. Indwara ntabwo ari yo kugusengera, iyi ni indwara yo kuvurwa kwa muganga. Jya kwa muganga. Umuntu ntiyambwira ngo yarwaye malaria ngo musengere, nahita ndiruka nkajya kuri farumasi nkagura kwa temu nkayimuhereza ngo yataha kwa muganga. Ikindi kandi hari ikintu kigora abantu batabasha gusobanukirwa. Buri iyo twakira abantu, hari ikintu abantu kibarushya cyane, batamenye gusobanukirwa amasengesho. Hari igihe abantu bagira ngo ibintu byose no gusengera, ibintu ibyo ari byo byose bagarira n'ibyo gusengera. Hari igihe wakira umuntu ugasanga ibibazo bimwe afite n'ibyo kuganira, ukamuganiriza ugasanga afite ikibazo cyo kuganiriza, hanyuma wamuganiriza ukamubwira agakira akamuzima, bidasaba gusengera. Hari ibibazo byo gusengera, hari ibibazo byo kuganiriza, hari ibibazo bijyanye n'ubukene. Njyewe narabigerageje kenshi. Iyo umuntu ageze imbere, hari kenshi iyo Imana yamfashije, narebaga umuntu nkabona ikibazo afite aje ngo dusengere, ntabwo ari ikibazo cyo gusengera, ni ikibazo cy'ubukene. Imana rwose narabikoze kandi umuntu arakira cyane. Urugero ndibuka ko hari umuntu wigeze kuza, umwana w'umukobwa yararwaye, yabwiraga ko afite ibibazo bikomeye. Arambwira ati nta kazi mfite ibibazo bikomeye, ahasigaye nsengera, ndumva rwose n'umubiri wanjye utameze neza. Ndamwitegereza, ndeba ubuzima afite. Mu by'ukuri umuntu avuga ko ubushobozi yari afite, nta mafaranga menshi nari mfite icyo gihe. Aho yasanze nari mfite amafaranga inoti ya 5. Tukirimo tuganira, ubwo umutima urambwira ngo uyu muntu ikibazo afite arashonje, afite ikibazo cy'amafaranga, yari afite ikibazo cy'amafaranga gikenewe cy'abakobwa. Hanyuma mfata amafaranga ndayamuha. Nyimuhaye mu kanya rwose mbona arasetse, mbona ikibazo yari afite kirakemutse, yandwara itikiraho, aragenda. Imana iza no kumufasha, aragenda. Nge nta makuru nari mfite y'ikibazo afite, ariko umutima waramwe ngo mu amafaranga, ndakimunda mu mafaranga aragenda. Nyuma hashize amezi 6 tuza guhura ahantu afite akazi, aranezerwa, aransuza, arambwira ati ni ngewe wa wundi wigeze kuzi iwawe, benshi bamwe ntibagutoba tubibuka. Ambwira uko byagenze, arambwira ati cyagenda nifite ikibazo cy'amafaranga 5,000 ku mpamvu zacu. Ndayamuhereza, ati wa musi nahise nkira, nabaye muzima, kurya nta kintu nari ndwaye, nicyo kibazo nari mfite. Ni byiza. Birumvikana abantu benshi bashobora kuba bumva koko ibintu byose akantu kose kabaye tujye gusengesha, badusengere bigende gute. Ndagira ngo tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, twibanze cyane ku mpano yo gusengera abarwayi uyu munsi. Ntabwo twagiye muri pastorale cyane, wenda tuzongera tubone ikindi gihe tubiganireho uko Imana izadufasha. Ikibazo cya nyuma, ndagira ngo mubaze ku bantu bafite impano yo gusengera abantu, ariko basa n'abahinduye business. Muri iyi minsi turabyumva, umuntu yaguhamagara ngo usengere,
akakubwira ati kugira ngo ngere aho ngaho birasaba wenda ati 50 agashyiraho n'igiciro yewe Yeah. kandi wabara mu bisanzwe ukabona ari gukina wenda 2,000 cyangwa 500 ariko agashyiraho ibiciro ahantu ndahanahana akakubwira ibibazo byo mu rugo mbese impano bayihinduye business havaho abantu bamwe bavuga bakavuga ati abita abakozi b'Imana ni intekamutwe muri iyi minsi ibyo bintu ushobora kubyumvaho cyangwa urabizi cyane nawe urabizi ubwo icyo bitubwiraho wenda unagira abantu inama kuri ibyo bintu bitari ngombwa. Urakoze. Iki kibazo ntabwo ari ubu kibaye, ntabwo ari kuri iyi generasiyo yacu kibaye gusa. Nibyo kuva kera ndabizi ko iyo dusoma mu byanditswe hari umugabo wari warahawe impano yo gukiza abarwayi, aza kumusanga umugabo w'umupfumu witwaga Simoni. Simoni abonye ibitangaza arimo akora, abona ko ari byiza cyane, arabasaba arababwira ati mureke mbaha amafaranga bira nanjye mumpe kuri iyo mpano kuko nabonye ari nziza, kugira ngo abone ko yinjiza agafaranga, abone ko bikunda. Hari ijambo yamusubije aramubwira ngo pfana ifeza zawe, aramubwira ngo impano y'Imana igurishwa. Ndashaka kubasobanurira mu by'ukuri hari abantu bafata ikintu bakagishyira mu rwego rw'abantu bose, akavuga ngo abakozi b'Imana, bavuga ngo abapasiteri, bavuga ngo abanyamasengesho, ngira ngo niko babivuga. Sibyo. Uzajya uvuga ngo kanaka yasabye amafaranga, kanaka yasabye amafaranga, ariko kubera ko ubivuze gutyo hari abandi benshi bagendera bakorera Imana kandi badasabye n'ibyo biguzi bigakunda. Ngewe hari ahantu nigeze ngituye Gacuriro, hari abantu bigeze kumpamagara kuza gusengera abantu ahantu hitwa Gikondo. Ndagenda mpageze muri urwo rugo ndabasengera, umuntu ampamagaye ndagenda ndamusengera, dusohotse ubwo hari 4 z'ijoro mfata moto ndagenda. Mfata moto ati hagarara gatoya ntoya, ndagiye mfata moto ndagenda. Ngezeyo nyuma y'iminsi 2 mbona amatelefone menshi cyane abantu benshi bampamagara, ngwino ndagenda ndasengera abantu, nkongera ngagaruka nsengera abantu ngagaruka. None umuntu uwampamagaye mbere aza kumbwira ikintu, arambwira ati suzi impamvu abantu barimo baguhamagara cyane. Ati twahamagaraga abantu bakadusaba amafaranga, rero wewe waraje urasenga ntiwansaba amafaranga, hanyuma mbarangira abandi. Abo bantu bari bakeneye gukizwa gutabarwa, ariko kubera impungenge z'uko badafite icyo bahereza babana bisa naho bibagoye cyane. Kandi Imana yagiye ikora ibitangaza barakira, ariko nge nta nubwo nari nzi ko ubwo buryo buriho. Baje kubivuga nyuma barabishima bigenda neza. Ikindi kandi iyo nibajije ko umuntu akoze buriya buryo bwo gusaba amafaranga, nge nta nubwo nyizeye ko impano yiwe ikibicuzuye neza. Ni nacyo gituma bishoboka, ni nayo mpamvu bishoboka ko abantu benshi bibaviramo kubeshya, akabeshya kubera ko nta kundi yariye ibiguzi, agomba kuva aho ngaho afite icyo agaragaje icyo yakoze. None zarabigenda gute? Agomba kubona icyo akora kubera kuko yagurishije. Iyo yagurishije rero agomba kuvuga n'icyo abona. Ariko ni kenshi twakira abantu nk'abantu nta kimana imbwiye, kandi nkamubwira nti rero twasengera umuntu atakira, nkamubwira nti rero by'ukuri ndabona kuko kwizera kwanjye ndanifite nta kwari kugera. Imana ikamufasha agakira, Imana ikamugirira neza. Ubwo buryo nibwo nzi Imana izikorera abantu. Urakoze cyane, turagushimiye cyane pasiteri ku mwanya wawe waduhaye, turagushimiye ku buhamya bwiza waduhaye, turagushimiye ku nama wagiriye abantu bamwe na bamwe. Niba wakurikiye ikiganiro wenda hari bimwe muri ibi ngibi pasiteri amaze kuvuga wenda wakoraga, kugira inama wabikosora. Niba hari icyifuzo ufite wumva wasyasengerwa kubw'imbaraga z'Imana batubwiye, imbaraga z'Imana zikora uyu munsi kandi no mu bihe byatambutse zigikora, nawe wizere ko Imana izabikemura kandi Imana izakugirira neza binyuze mu masengesho y'abakozi b'Imana ndetse n'ayawe bwite, kuko ni byiza ko abantu badusengera ariko natwe dusenga. Komeza usenge wiyambaze n'abakozi b'Imana batandukanye, Imana izakomeza kugufasha kandi izakugirira neza. Niba utarakora subscribe kuri channel yacu, wakora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu by'ubutaha uzajya ubibona mu buryo bworoshye, kandi nanone ugakora share ukasangiza abandi ibi biganiro, ndetse aho ufite icyifuzo nimba hari umuntu wumva twagutumira ubutaha twaganiriza umukozi w'Imana n'abandi batandukanye bafite icyo batugezaho, watwandikira muri comment ukatubwira. Amahoro y'Imana abane namwe. Murakoze cyane. Murakoze namwe.
Inera TV